Alaikum salamu rahmatullahi wabarakatuh. Igihe cyose bombi bazaba barapfuye bafite shahada, bafite la ilaha illallah ya indi ya nyayo, kubera ko hari ya nyayo hari n'iya fake. Iya nyayo ni izatuma umuntu ajya mu ijuru, niyo yaca mu muriro akamaramo imyaka ingahe. Ni nabyo mutume muri hadith avuga ati: man qala la ilaha illallah خالصا من قلبه دخل الجنة. Umuntu uzavuga la ilaha illallah ivuye mu mutima, kuko ivuye mu mutima hari ibigaragaza ko yavuye mu mutima, mutumati azajya mu ijuru. Bityo niba aba bose ari ba bantu mu bantu bo mu ijuru, wenda icyo baruta nari inzego, kubera ko n'ubundi nk'uko bivuze mu ijuru abantu bazazamurwa mu ma VIP hagendewe ku bikorwa. Mu byo mutume sallallahu alayhi wa sallam azakora abantu nimara kugera mu ijuru, mu moko ya shafa'a azakora. Shafa'a ni ukuvuga ngo ni ubuvugizi azakorera abantu bo mu ijuru ko bazamurwa mu ntera. Birashoboka yuko nawe mu gihe uzaba uri mu ijuru, nsaba Allah ko yagushyiramo, uri umugabo wamubwira agasaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yazamura n'umudamu wakamugeza aho uri. Cyangwa se mu gihe ari umudamu birashoboka ko yakwibwirira na Allah, birashoboka ko mu ijuru abantu bo mu ijuru bazahabwa icyo bashaka bose, nk'uko Imana ivuga iti: lahum ma yashauna fiha, bazabona icyo bashaka cyose mu ijuru. Wa ladayna mazid, ndetse Allah azabongera n'inyongera yo kumubona imbona nkubone. Bityo rero birashoboka ko uzaba ari mu ntera yo hejuru yabwira Imana, ya Rabbi, ntabwo ibyishimo byanjye byakuzura ntabonye umugore twabanaga, igihe uzaba umushaka. Nk'uko umugore nawe uzaba ushaka uwo mugabo ashobora kubwira Imana ati: ya Rabbi, ibyishimo byanjye byaha ntibyakuzura ntabonye umugore twabanaga. Nk'uko binashoboka ko mwese mushobora kuzajya mu ijuru, ariko akaba ari umugore wakubangamiraga hano ku isi, akaba ari umugore wakubangamiraga hano ku isi, ukaba utanifuza guhura nawe. Nawe ntabwo bazaguhuza nawe ku mbaraga, nk'uko nawe ushaka kuba uri umugore ariko umugabo mwabanaga ku isi yarakubangamiraga, ukaba utifuza no kumubona n'iryera hariya mu ijuru, kumuca iryera. Kiriya gihe nabwo ntabwo bazabahatira guhura, kuko ntabwo babahatira kubana mutabishaka. Almuhimu ni uko abantu bo muri aljanna nta kintu Allah azabima bashaka, buri cyo uzashaka cyose mu ijuru uzagihabwa. Nushaka no kubana n'umugore mwabanaga ku isi uzabihabwa, nawe mugore nushaka kubana n'umugabo mwabanaga ku isi uzabihabwa. Ariko igihe uzashaka ko mubana wazaba atagukeneye, ntabwo babahuza batagukeneye, birumvikana. Ikindi birashoboka yuko mugenzi wawe umugore cyangwa se mugenzi wawe umugabo ashobora kuzaba ari mu muriro wa Jahannam, ariko arimo uwo bita usatul muwahidin. Usatul muwahidin ni abantu bazaba bafite tawhidi, bari mu muriro, bari guhanirwa ibindi byaha bakoze bitari shirki, kuko ko shirki yo ni ibindi. Shirkul akbar, uza wifite ntabwo azava mu muriro. Uza badafite shirki ariko akaba ari guhanirwa ibindi byaha yagiye akora hano ku isi ari mu muriro, akaba ari nk'umugore wawe, birashoboka ko wayo uri mu ijuru wanamusabira Imana ikamukura mu muriro, kandi Imana ikabikora. Mwenyezi Mungu hari abantu azakura mu muriro kubera inshuti bafite zinjiye mu ijuru babanaga nazo hano ku isi, ariko aba bazava mu muriro n'ubundi ni babandi bari mu bagomba kwinjira mu ijuru, niyo hashira igihe kingana gute. Ariko amahirwe azaba abonye ni shafa'a azakorerwa n'umuntu we afite mu ijuru. Allah rero aduhe no guhitamo inshuti nzima zishobora kutuvuganira igihe cyose twahura n'ibihano by'Imana, Imana ikabidukiza. Allahu a'lam.